Kera wajyaga wumva nk'ababyeyi baganira, kumva nk'umumama yambwira ati: "Ariko akagahungu kawe ni keza pe." Guhita mureba ikijisho nko kuvuga ati: "Utabyumva ibyo bintu bavuze." Like, nyine nko kutagira ngo umwana yumve ubwo bwiza bwe atazabyirata. Kera niko byagendaga, ukumva no gusubiza umubyeyi nyine akabizi abirenzaho ku buryo ntashaka kumva ko ibyo bintu yanabyumvise. Kugira ngo Sibyo. umwana atikomanga ku gatuza. Kuri wowe uba wumva nyine like bikubayeho, cyangwa bajya babikubwira bati: "Sha, ufite agakobwa keza." Uba wumva umuntu agomba gusubiza mu buhe buryo? Harya buriya nyasubiza gute? Nyine mbwira. Mbese nibuka isa nk'ubimbwira urebe. Pfa yewe. Kugira ngo ngusubize uhite wumva nyine igisubizo. Cyangwa barabivuga ugahita uvuga: "Mori, mpereza iriya telekomande." Oya, isa nk'ubimbwira ariko. Fura, ufite abana beza. Ih, basa na se. Ndakwica. Ababyeyi bari abakira, abo dufite ubu bwo nta kigenda pe. Windeba nawe ariko njye urandebera nabi, iki ngutwaye iki? Uzi ko ntabwo ndi kumva igisubizo uduhaye, usubije ngo iki? Basa na se cyangwa ni abase. Yeba.